انجلا ميديو اس مزيمتي مزينيز دعونا مزينيز مزينيز اطول مكسولي مين تسرع مقاباري هسي شانا بادي مكاز اكو مدواغوري اكو مهشير waka kandi tangiye kujya umuhishira se ese uko umuhishira iki uri kumuhisha umva soka nawe uhari ibiko nawe ari seyagiye he nakuye nawe uhari nese wagiye amubwiza iki hanjye simba hatanje rero ibyo bimenye ibyo bimenye ndamushaka ibyo mushaka cyangwa gishinzwe ndamushakira ndamushaka mukomba bari ese ko uje uvuga nabi madamu mama mahoro madamu wawe se ndi kumva uje uvuga nabi sinzi kurande wasohotse umva kuro ndagutegereza simba sohoka uransanga kasaba kumirura mese wamushakira iki tambi ndakubwiye ngo nasohoke nindura mushaka birirwa rero babunza batera madaba njye muntu tuzababona umva madaba bakubwi aha wicaye ninjye wakabaye mpahari ntukabane damara yahangugire ngo ushatse kuvuga ko yaguteye inase umva mufite umwaka umwana w'imyaka 4 hakagore ari iminsi bari handagaza tabona nakwirengagije ngo ugirengo reka reka ubwo se utambeshye ushatse kuvuga yuko umugabo wanjye Claude